Nanone ni kuri channel yacu Agashya Media TV. Ikaze, ikaze, ikaze! Murararitswe n'ibiganiro tugenda tunyuza kuri channel yacu Agashya Media TV bigiye binyuranye, byagufasha kuba wakirinda indwara nyinshi zigiye zitandukanye, nk'uko twatambukije ikiganiro cy'ubushize cyavugaga ku birebana n'indwara ya sinusite, uburyo wayirindamo, uburyo wayivuramo. Bityo rero tukaba twagarutse uyu munsi, tugiye kurebera hamwe ubushakashatsi bwakorewe ku muti uvura indwara zigiye zinyuranye. Twarebera ku muti witwa Capucine. Capucine niyo tukiriho, nk'uko twayibonye yuko yavuye benshi mu ndwara ya sinusite. Nanone tugiye kuba twayigarukaho, twongere kuba twayireba indwara ya sinusite, uburyo yakizemo kandi yagiye bimererwa neza. Noneho tugiye kugaruka ku kimera cyacu Capucine, nanone nicyo tukiriho, tugiye kuba twarebera hamwe. Tugiye kuba twarebera hamwe Capucine, ubushakashatsi kuri Capucine. Capucine ni ikigunda. Capucine ni ikimera gifite ubuzima, ni ikinyabuzima. Nicyo tugiye kureberaho uburyo bagikora ubushakashatsi. Ndasoma nk'uko bisanzwe, ndasoma cyane. Capucine ni igihingwa gikomeye cyakorewe ubushakashatsi, kandi ni igihingwa kivura indwara nyinshi zitandukanye. Twavugamo nko kongera motivasiyo, kongera ubushake, kongera imbaraga hagati y'abashakanye. Ese Capucine yakongera motivasiyo gute? Capucine yakongera motivasiyo hagati y'abashakanye, ikaba mbese niba mutanayikoresha mwatangira mukayikoresha, kuko Capucine ni umuti ukomeye cyane. Kandi Capucine yagufasha wivura sinusite n'izindi ndwara zigiye zitandukanye, nk'uko yakorewe ubushakashatsi na Dr Roger Paropologe. Tugiye kureba ubushakashatsi nk'uburi mu gitabo cye yise Guide de Protein Medecine, volume ya 2, paji ya 272 kugeza kuri 273. Igihingwa cya Capucine cyiganjemo umunyu wa potassium na calcium. Potassium na calcium ni umunyu wiganje muri Capucine. Ni igihingwa rero cyiganjemo cyane vitamine C, ndetse cyane no kurusha indimu. Muri garama 100 za Capucine, muri garama 100 haba harimo miligarama 285 muri vitamine C. Bityo rero icyo ngicyo nicyo gihingwa cya Capucine twari twibanzeho kugarukaho uyu munsi. Igihingwa cya Capucine turakibonye n'uburyo ibintu cyagenda kivura. Capucine twabonye ko yagufasha mu kwirinda sinusite, mu kwivura sinusite. Bityo rero tubonye ahangaha muri iri somo ry'uyu munsi ko Capucine ishobora kuba yakongera motivasiyo hagati y'abashakanye. Capucine rero ishobora kongera motivasiyo hagati y'abashakanye, yongera ubushyuhe hagati ya bombi mu gihe bageze mu cya gikorwa cyo mu buriri. Bityo rero ahangaha ni kuri channel yacu Agashya Media TV, dushishikariza umuntu utarakanze subscribe cyangwa sabone ashobora kuba yakanda aho ngaho hasa umutuku, akaba yakanda subscribe n'inzogera. Comment zanyu zirakenewe kuba twabagezaho ibindi biganiro bigiye binyuranye, bityo mukagenda mumererwa neza. Turabakunda. Yari Tayi.